turabashuhuje abakunzi ba Groupe Nayote, turabagaruka. Aha ni kuri wa murongo mutuboneraho aho wandika Groupe Nayote ugahita utubona, wandikamo Nayote hanyuma ugashyiraho groupe ugahita ubona ibiganiro tunyuzaho, ukabona n'abakunzi bacu ibitekerezo byanyu biba bikenewe. Ni mu nkundire rero uyu munsi dufite umutumirwa, ntago ari uwakuri, ni uwo mu rugo, kuko ni dirigente wa Groupe Nayote. Nayote ikora ibikorwa bigiye bitandukanye by'urukundo, ni groupe idashingiye ku idini, ariko ikora ibikorwa bifitiye abanyarwanda ndetse n'abandi agaciro, kuko ntago igira irobanura ku butoni, ihera cyane ku bantu batishoboye. Ni groupe yashinzwe 2018 ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatatu. Ubwo rero uyu ni umwe mu badirigente bayo, kuko iranaririmba, ikora ibikorwa by'urukundo nko gufasha abatishoboye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ni mu nkundire rero tumwakire, mu gihe nanjye ndaba nica akanyota, hanyuma murakomeye, turakomeye, murashima Imana. Nkundira rero kugira ngo ikiganiro kigende neza, mutangire musenga Imana bize kugenda neza. Turagushimiye Uwiteka Imana, tugushimiye kugira neza kwawe n'imbabazi zawe nyinshi, tugushimiye ko abanye natwe waraturinze mu minsi yose yatambutse. Mana turagushimiye waraturinze nka Groupe Nayote, warinze abanyarwanda muri rusange. Mana nta gikuba cyacitse, turagushimiye, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Uwiteka rero twongeye kugushimira ko watugejeje kuri uyu munsi, twebwe tutarabaho wari ubuzi. None Mana Uwiteka Imana, twongeye kuguha icyubahiro uragikwiriye. Mitima yacu iranezerewe, tunejejwe n'Imana mu mitima. Niwakira icyubahiro cyawe, tugushimire Mana, ushimwe. Rero turi imbere yawe, duciye bugufi, ushyirwe hejuru. Turahamagara imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo zibane natwe, reka ntaba ari twebwe ahubwo izina ryawe aba ari ryo. Kandi Mana Data wa twese, umuntu wese urumva iki kiganiro, birabera muri iki kiganiro byose bihaza imitima ya buri muntu wese, Mana ntaba ari twebwe, izina ryawe aba ari ryo. Mwami reka utubere Imana, tukubera abana, kandi Uwiteka Nyiringabo Imana wahagarare nk'Imana, mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye, amen. Urakoze cyane, wabanza ugasomaho kugira ngo utaza kuzana amakaraza, kuko ubushize batubwiye ko ibiganiro aba ari bigufi. Uyu munsi kiraba kirekire, ariko icy'ingenzi si uburebure, ahubwo icy'ingenzi ni ubutumwa buraza kuba burimo. Reka nanjye banzemo mu ivumbi. Murakoze cyane. Dirigente, andi makuru ni meza. Tangira usuhuze abadukurikiye. Hari abasanze wamaze kubasuhuza, ariko basuhuze banarebe mu maso, bakurebe wese, ntabwo bari baguhebutse. Muraho neza bakunzi ba Groupe Nayote, nitwa Aloysia dushimira Imana, nkorera umurimo w'Imana muri Groupe Nayote, ariko nsengera no muri ADPR. Impamvu nari mvuze ngo naho nkorera umurimo w'Imana nuko tudashingiye ku idini, cyane ko muri ibi bihe hari insengero zidakinguye. Nta kibazo bibaho, insengero zirakinze henshi, cyane cyane iwacu mu cyaro ntabwo tubona aho dusengera. Ariko twebwe ku bigendanye n'ikoranabuhanga, Groupe Nayote turaterana tugasenga, noneho akenshi mukanatubona no kuri izi mbuga nkoranyambaga. Umuyobozi yababwiye aho muca nyine mujya kutureba. Ubwo rero uyu munsi nanone tukaba twagarutse kugira ngo tuganire gendanye n'uyu murimo w'Imana. Byinshi twababwira, ariko bindi turabizi twari uko basuhuza. Hanyuma uraza kunkundira, uyu munsi turavuga ku nsanganyamatsiko ibaza cyangwa isubiza umukristo wariwe.
ndetse naho watandukanyiriza umukristo n'undi muntu usanzwe. Kuko usanga hirya mwavuga ndi umukristo undi akavuga ngo ni umukristo, ese umukristo waza kumutandukanyiriza he n'undi muntu usanzwe? Icyo ni kimwe turagarukaho. Ikindi uraza kuturirimbira. Nubwo uri dirijante ariko uri n'umuhanzi ku giti cyawe. Ubwo rero karibu, ngira ngo mu mwanya turaza gufata wose abadukurikiye muraza kumva n'indirimbo ze, ndetse n'akandi gashya yabafitiye abakunzi be. Ubwo rero urabanza udusubize ku kibazo twari dufite cyangwa abantu batubajije kivuga ngo umukristo wamutandukanyiriza he n'undi muntu? Murakoze. Yego. Umukristo njyewe ubwanjye ntabwo namenye umukristo, ni Imana imuzi. Ariko hari ikintu Yesu yavuze, uragerageza urebe muri kamera. Hari ikintu Yesu yavuze, aravuga ngo tuzamenyera ku mbuto zabo. Reka turebe mu ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo umurongo wa 16 karanditse ngo muzabamenyera ku mbuto zabo. Mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu? Mwakire neza ijambo ry'Imana. Yego. Niko Yesu yavuze, nta bindi nta n'ibindi warenzaho. Buriya ushobora kuba umuntu ashobora kuba akubwira ngo ni umukristo cyangwa se narakijijwe, akakubwira akabikwemeza akabikubwira buryo ki, ariko Yesu yaravuze ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo. Yego. Ushobora kumwibeshyaho kubera yuko abikwemeza, ariko byanga byakuna ntabwo wabura ikimucika, ukabona ni wa muntu w'amahane mu mudugudu, ni wa muntu umusambanyi se, umusinzi, rimwe na rimwe akanihisha, ariko ngo ubu babonwa n'uhagaze. Rimwe na rimwe hari ubwo yajya asinda agasindira iwe, ariko aho yaguze inzoga ukaba bavuga ati nta muntu murimo, n'ubundi nubwo avuga ngo ni umukristo yarashikijijwe, ariko ntagakijijwe. Niyo mpamvu rero Yesu yavuze gutyo ngo tuzamenyera ku mbuto zabo. Ikintu cya mbere, wowe n'umutima wawe wimenye kandi umenye n'ibyo ukora. Urakoze cyane. Ngira ngo nk'uko ubivuze, ndetse n'iri jambo ryo muri Matayo 7:16 rivuga ko muzabamenyera ku mbuto zabo. Matayo 7:20 naho haravuga ngo nuko muzabamenyera ku mbuto zabo. Niba koko umuntu akubwiye ko ari umukristo, iri jambo ry'umukristo ni ikintu gikomeye cyane, kuko Kristo niwe cyitegererezo cy'aba bantu tuba tuvuga ko turi abakristo. Iyo rero hari umuntu w'icyitegererezo cyawe, bivuga ko ugera ikirenge mu cye. Nimba Kristo nta byaha twamubonyemo dukurikije ibyanditswe, bisaba ko n'uwo twita umukristo areberera cyangwa agendera ku mahame cyangwa ku myitwarire ya Kristo. Bivuze ko ugomba kuba umukristo ni umuntu ugendera ku mahame ye, ntakore ibyaha nk'uko ijambo ribitubuza. Usanga muri iki gihe hari abantu benshi bavuga ko ari abakristo, ariko wareba koko ku bikorwa bakora ukabura umukristo, ukibaza nimba Kristo wa wundi role model we uwo nguwo ari wakurikiza, bikakuyobera. Ahubwo numva ko ubwanjye twagahinduye izina ntitubita abakristo, kuko Kristo nta cyaha yakoze. Bijya bigaragara hamwe na hamwe abantu mu nsengero bakabafatana ibirozi, kandi uwo muntu nawe aba yitwa ko ari umukristo. Ese niba uwo muntu afatanywe nk'uburozi cyangwa bakamufata yiba, kandi ukavuga ngo ni umukristo, uwo yagahinduriwe izina ntiyitwa umukristo. Ngira ngo abadukurikiye rero dukeneye komenti zanyu uko mubona umukristo. Urumva? Yego. Kuba umukristo
bisaba kugira ibyupfa muri kamere, ibipfa muri kamere yawe. Urumva nimba wari umusambanyi ukareka ubusambanyi bwawe, nimba wari umujuru ukareka ubujuru, kuko twese yego ntabwo turi abakiranutsi 100%, ariko tubeshwaho na mbabarira, sibyo? Rero impamvu nari mvuze ngo hari ibintu bigomba gupfa kuri buzima bwawe. Mu mwaka Uzziya yatanzemo nibwo Yesaya yabonye Imana. Haleluya. Ijambo namfashe nibuka akaririmbo mperutse gukora muri ino minsi, ariko nta refure gafite. Karavuga ngo narakijijwe kubw'ubuntu bw'Imana, amateka yanjye yarahindutse. Mu mwaka Uzziya yatanzemo, Yesaya nibwo yabonye Imana yicaye ku ntebe yayo. Bakerubi n'abaserafi bahimbaza baturera, urera urera mwami uhimbazwe. Nayiboneye n'amaso yanjye, nayumvise n'amatwi yanjye. Kugira ifeza n'izahabu ni byiza kuri njye, ariko kubaha Imana ntako bisa. Amen, amen, amen. Rero nyine ntako bisa. Yego. Mu mwaka Uzziya yatanzemo nibwo Yesaya yabonye Imana. Niyo mpamvu nyine hari ibigomba gupfa tukabona Imana, hari ibigomba gupfa tugakizwa, hari ibigomba gupfa tukabona agakiza. Amen. Amen. Hari ibintu nyine bigomba kutuvira mu buzima ukabona Imana. Nyine kwa kundi umuntu aba afite ibigirwamana yimitse, bisaba ngo ibigirwamana bikurweho ubona Imana. Yego. Hari n'ibintu biza mu buzima bwacu tutarabyihamagariye. Urumva Uzziya yari umwami, yarakwiye no kubari. Yego. Ni ikintu Yesaya atari yarihamagariye. Yego. Ahubwo ni yari yaragisanzeho, kandi ntago yari kuba yavuga ngo uyu mwami natange kugira ngo mbone Imana. Nta nubwo wari icyo cyifuzo yaranagifite. Ubundi ijambo riravuga ngo izatanga ingabo nyinshi zife ku bwacu. Yego. Iyi Imana hari umugambi ifite ku muntu, hari ibintu ibanza igakura mu nzira. Ikintu icyo aricyo cyose kiba gishaka kwitambika umugambi w'Imana, icyo ngiki Imana igikura mu nzira kugira ngo umugambi ugire ute usohore. Ni ikintu kibasha kwitambika umugambi w'Imana kigashaka kuwica, nicyo gipfa mbere yuko gipfa mu mwanya w'umugambi w'Imana ugakomeza, ariko icyo kigapfa. Yaba umuntu yaba icyo ari cyo cyose kirapfa. Imana niba umugisha abakomeje kudukurikirana. Twumvaga ikintu bita abenshi bakunze kuvuga ngo uriya ni umukristo. Tumaze kubona ko ijambo ry'Imana ribivuga kandi ribihamya ko uwo nguwo uzamumenyera ku mbuto. Ni benshi bazabivuga, ariko kumenya umukristo wa wundi wakurikiye Kristo koko nk'umwami n'umukiza uzamumenyera ku mbuto. Uyu nguyu nta gihe kizashira utaramumenya. Uyu nguyu azabivuga mu gitondo, ariko nibigera nimugoroba usanga ari gukora amarorerwa. Uyu nguyu rero yagakwiye guhindurirwa izina ntiyitwe umukristo, kuko aba ari kunyuranya nabyo. Ikindi kintu nabonye, ibintu birimo Imana biratinda biraramba. Uzarebe hari igihe muri karitsiye hakaduka nk'ibyumba 3 byose bikaza bifite umuriro, harimo wenda 2 biri kurwanya kimwe, ari uguhangana. Ubwo ibyumba by'amasengesho kaza ari nko guhangana. Ariko hakaba harimo kimwe cyahishuriwe yuko muri ibyo byumba byose ko ari 2 harimo umwuka utari uw'Imana, wenda ari uw'abarangi n'ibiki n'abacisha babo. Abo ngabo nyine bafite umuriro uri hejuru, bari kurwanya icyo cyumba kimwe. Ugasanga nibo bari kuvuga ngo ni twe dusenga, bariya na Imana basenga. Yewe umva kuwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu bagakubita bakuzura buri munsi basenga. Ariko uzarebe iyo gitinze kimara umwaka umwe,
icyo cyumba kirimo gifite izindi mbaraga. Ariko ibintu by'Imana hari ahantu nigeze kubibona, ahari icyumba hari umubyeyi ntashatse kuvuga izina, oya ntumuvuge, umva yarahanganye ararwana, baranamuhagarika mu itorero, baramuhagarika bati umva yasenga muri ADP, tumva ati ntago dushaka yuko ugira n'icyumba iwawe. Ariko ni satani, biva kuri satani kurwanwa gutyo yuko rero Imana barakurwanya. Ubwo birangiye natangajwe no kubona nigiriye ahantu ho nzagarukira nyuma y'imyaka nk'itatu nsanga cya cyumba kirahari, babandi bose bamurwanya, nta wamenya ngo bagiye nimba barimutse nimba baragiye, ntabwo mbizi. Ni aho hari aho Imana ikora. Yego, ndavuga nti ibintu by'Imana birarama, birarama kubera yuko wenda bashobora kuba abo batangiranye, wenda bashobora kuba atari babandi, ariko Imana ikabikiza bamwe, haza abandi bakajya no mu bindi, ariko hakaba hari umuntu Imana ishaka. Iyi Imana ifite umugambi, ubundi nta kintu na kimwe gihagarika umugambi w'Imana, kuko ngo ni itangiriro n'iherezo. Iyi rero kuko ibizi icyo ari cyo cyose, izi n'umugambi ifite ku muntu wayo. Uramutse umurwanyije ukamushobora, nta Imana ntago yabibirimo, ariko nimba bishyigikiwe n'Imana, amen, Imana izabirinda ibikomeza. Rero nyine nibyo ndi kukubwira, abo bantu nyine baba bari kuvuga ngo nibo basenga, ntimukajye kwa runaka ibiki n'ibiki, ugasanga barimo gukoresha amakofe, urumva bakarwanisha umubiri, umubiri pe neza, ari muri babandi twita abakristo se, nibyo nangiye kuvuga. Yego, uwasa ntago bari umukristo, ugasanga kandi muri gusenga Imana imwe, ugasanga ari kugenda asebya wowe Papa Florent, nkagenda nkusebye bara nta Mana basenga, surigirana umuhanuzi ibiki n'ibiki, ibintu nk'ibyo bahanura ibi n'ibi, wabyihoreye ko Imana ari yizi ibya uko bizagenda, ahubwo imbuto zawe ngewe ndimo ndagenda uko ndi kugenda ntangaza mu makuru, nizo mbuto bari kumbonaho, kuko ahubwo ibyo atari iby'Imana. Wowe wiceceke bizaramba kandi bizaba bigaragara nyuma kuri finali. Se nibibatse urugamba twagize. Tubabwire rero yuko kurwana neza k'umukristo ni ukurwana usenga ugaceceka, kuko iyo ugiye kuvuga amagambo menshi uba ugiye kwirwanirira, ubundi uraceceka, hanyuma hagakora iki Imana. Hari itariki ntazibagirwa uko twagiye ku musozi habaye Imana, ariko turashima Imana. Murakoze cyane dirijante. Twavuze ko uraza no kuririmba, uri n'umuhanzi ku giti cyawe, hari n'indirimbo umaze iminsi ukora, hari imwe uturirimbiye utararangiza, ariko hari n'izindi warangije. Turirimbire nk'imwe uririmbira abakunzi. Njye ndirimba indirimbo nyinshi gute? Hari indirimbo abo sinzi ukuntu bazita, nimba hari indirimbo z'intwari, yego, hakaba indirimbo z'ubukwe, yego, hari n'indirimbo mpimba z'Imana, niko nyine zaririmbiwe Imana, gospel. Mu zindi ndimi ubundi twe tuba tugomba kuvuga ikinyarwanda. Iyo uvuze gospel, ntago abantu bose babashije kwiga indimi, biba bisaba kuvuga, ariko bimaze kumenyerwa. Yego, urankundira nimba izo ndimbo zose uzifite, urahera ku ndirimbo wahimbiye abakunzi bahimbaza Imana. Wenda biraterwa n'igihe, ariko dushaka yuko uhera ku ndirimbo imwe nibura igufasha. Indirimbo ifasha naho narahimbiye y'Imana. Yego, narahimbiye nayo muri ino minsi bikumfasha, ariko hari n'izindi nyine. Shaka indi imwe urayiririmba kandi unayisoza, kuko hari umuntu udafashwa ku gitera cya mbere, ariko yajya ku cya kabiri cyangwa icya gatatu agafashwa. Ibyo nibyo dukeneye. Yose indirimbo igitera kimwe nabwo nta kibazo, ndareba nyine n'umwanya. Yego, ntacyo bitwaye. Igitera kimwe wenda na rofure nabwo nta kibazo. Karibu. Mwami nyigisha, Mwami nyobora,
inzira nziza ikwiriye y'abakiranutsi kuko nkiri mu isi mfashe ibihe mu ntambara simfite uko nakwitwara tutari kumwe umwuka w'ubwenge mbashe gusobanukirwa ijambo ryo kumenya kandi risobanutse ndashaka ibiguturutseho sindi uwanjye ngo nigenge mwami nyobora. Nari nimutse mu isi rero numvaga nageze mu mwuka. Imana ishimwe kuyoborwa n'Imana koko ni iby'ingenzi kandi ni iby'igiciro. Dusaba abadukurikiye ko mwajya muyoborwa n'Imana kuruta uko muyoborwa n'amarangamutima. Iyo uyobowe n'amarangamutima urayoba, ariko iyo uyobowe n'Imana nta kikurwanya. Nusomera inyuma uzasome inkuru za Yosefu, bene se bashatse kumwica. Uyu nguyu aho bamutaye yari gupfira ahubwo niho yakiriye. Amen. Ndirimbi rimwe y'ubukwe. Uri kuriza umugeni nimba narira simbizi. Ararira da. Bararira, umva bararira. Amarira akaza. Ari ahantu meretse kujya kuririmba. Umugeni ararira. Ubwo nanjye numva ngiye kurira. Oya ntuzarira ari wowe uri kurira. Ararira agiye kuririmba. Marena bari ubanza kurira umugeni aza nyuma. Ariko bararize hamwe akihoza. Karibu rero kubwo indirimbo imwe y'ubukwe. Cyane cyane uririmba iyo yamurijije ariko unsabire nanjye sindire. Nawe ntabwo ari uri umugeni. Karibu. Asa turi mu bukwe. Kereka kameramani ari barira. Ntabwo yarira n'umuntu w'umugabo. Icyo gihe nta telefone nari mfite numva. Noneho ngira umwana twari byane mu bukwe ndamubwira ati rero ngiye hari umuntu ngiye kubwira mereza nimero yawe mubwire akoherereza indirimbo kuri WhatsApp telefone yawe ndiyo ndibikoresha ati nta kibazo. Turagiye twari mu modoka ebyiri zitandukanye ariko ndamubwira ati wa mwana ntunyumvire indirimbo ntuzifungure numva barire ndakwingize n'ibanga. Reka nguce muri vuga humura kaje noneho igihugu cyasizemo imbaraga mu buryo bwo gushyigikira abahanzi biracyanozwa ariko bizagenda neza ngaho komeza. Nuko birangiye umwana ati naze reka mfungura ndamubwira ati ariko numva umwana urareba urubyiruko nyine ndavuga ati umwana ntago ari bubyihanganire ndamwejyana mubwira wa mwana ngaho basi byibura none azireba none azumva ufate kuteri nuzumvisha abantu bose. Birangiye ngo umwana yaragiye abikora kuko nabigura umva ntiyihanganye kuko nabitekereje ashyiramo kuteri ashyize mu mata arangije ngo umwana bakajya babona ari kurira. Mwana w'umuhungu ari kurira sa mwana ubaye ikingo ntabwo mubizi. Ntumbwe ngo yageze aho yivamo. Yaraje arabimbwira n'abandi banyuzura mama Sama uzi yuko ati runaka yarize byacitse. Numva birancekeje. Twagiye. Dorurungano rwawe ruragushagaye he mama urasa neza cyane uri umumararungu uri ishema ry'abakobwa kandi uri nyampinga mama urasa neza cyane ireba hirya no hino abantu bose ni wowe baje kureba mama urasa neza cyane ntuze kurira ndabizi ugira isoni kandi iyo wishimye urarira mama urasa neza cyane inurira baguhoze maze abagushagaye bakurinde guhogora mama urasa neza cyane urasa neza cyane urasa n'inyange twe
urasa neza cyane. Byiza cyane. Kwa rutumye naye njya kurira. Kwa rutumye naye njya kurira ariko abadukurikiye murumva ko ashoboye no kuririmbira abageni. Ubwo se ni imwe yonyine ugira cyangwa ufite nyinshi? Zamura indi twumve. Niwe wozaga ibyansi, niwe waterekaga amata, niwe wacundaga, niwe witiraga ibyansi, none kwagiye bizakora nde? Niwe ababyeyi be batumaga akihuta agira ati mbabuke, hatababyeyi batangaya, none kwagiye bizakora nde? Reka ndekera sibyo. Biragoye ariko turabashimiye. Uyu ni umuhanzi, turabasaba ko uraza gutanga nimero zawe kugira ngo abakunzi n'abandi bazagira ubukwe bazaguhamagare. Kandi twizeye yuko muzamuhamagara mukamuha ayo mafaranga, Imana ikabaha umugisha. Aba yaragiye muri studio agataye amafaranga ariko si ukuyata, ni ukuyashora. Amusore ni ukuyashora. Ubwo rero muba mugomba kumuha akazi kugira ngo mwishime. Dukumvise ko hari n'abarira, nimba nabo baba bishimye. Na mansonzi na marira y'urukundo. Banza ufate ku kantu n'icyaka kitakwica ndabona. Namwe bakunzi ba Groupe.Ikiganiro rero, uwo muri kumwe cyangwa uwo muri kumva ni Floriye. Niryo nzina nzwiho cyangwa poet kubera ko ndi umusizi. Nanjye buri ubutaha hari ibintu nzababwira. Nanjye buri ndi umusizi. Nzaza nkubaza hari nzakoresha ikiganiro. Ntacyo bitwaye. Tunashobora. Naye nzagira ibyo mbabwiraho. Ntabwo nabishobora pe. Ibyo bintu. Suzi ko hari ibintu bitaba impano yanjye sinyabikubwira. Hari ibintu bitaba impano yanjye. Kandi umbwiye ngo himba indirimbo nona. Himba nayihimba. Wayihimba? Nahita ndirimba. Okay. Bakunzi rero ba Groupe.Ikiganiro, ngira ngo gahunda twari twababwiye ni muri ubu buryo ishojwemo. Yabaririmbiye, yababwiye umukristo wagomba kuba we atari ku magambo, mu bikorwa. Ugasanga usengana n'umuntu ukarya ndetse ukabimena kandi mwajyanye gusenga, we yanaburaye. Ntabwo ari byo, ahubwo jya ufata kuri duke ufite uheho mugenzi wawe. Niko gukorera Imana gukwiriye. Murakoze, turabashimiye. Dirigente turabashimiye namwe. Ego murakoze. Kandi tuzongera tubatumire. Harya ngo ushaka noneho kujya nanjye nzavugemo. Mukoresha ikiganiro. Okay. Ariko uzabanza umbwira ibyo nzakubaza. Nyine ngibyo. Turabashimiye abakunzi ba Groupe.Ikiganiro, mukande kuri subscribe cyangwa kwiyandikisha, hanyuma mukande kukazogera, hanyuma mumanuke hepfo ahanditse notification kugira ngo mujye muhora mubona ibiganiro bishya twasizeho. Imana niba umugisha, mugira umunsi mwiza. Bye.